Aho twari twiganye reka mbanze mbasoza ariko nizere ko meze neza mu bice bitandukanye by'igihugu. So aho twari twiganye kuri mwarimu Mugisha twari twabonye ko to sleep bivuze gusinzira, wavuga ngo I am sleeping now, ukaba uravuze ngo ndimo gusinzira nonaha. Wavuga ngo I want to sleep early, ukaba uravuze ngo ndashaka kuryama cyangwa se ndashaka gusinzira kare. Kwa kundi utavuye ku kazi ukavuga uti uyu munsi noneho ndashaka kuryama kare, wavuga ngo I want to sleep early. To study twe twabonye ko bivuze kwiga, hagaturuka ijambo students bivuze abanyeshuri. To learn nabyo bikavuga kwiga, aho ushobora kuvuga ngo I am learning English, bivuze ngo ndimwo kwiga Icyongereza. I am studying English nabyo bikaba biravuze ngo ndimwo kwiga Icyongereza. Noneho by'umwihariko wavuga ngo I want to learn English, ukaba uravuze ngo ndashaka kwiga Icyongereza. By'umwihariko wavuga ngo I want to learn English, ukaba uravuze ngo ndashaka kwiga Icyongereza. Turi mu isomo cyangwa se mu rugendo rwo kugenda twiga amaverb agiye atandukanye nk'uko tugiye kugenda tubibona n'ubundi bisanzwe. So muraza kunyemerera dukomeze n'indi verb n'ubundi. Nabwiye ko igice cya kabiri ndakinyuza ahangaha. Twakomeje to walk, gutembera. To walk, gutembera, aho ushobora kuvuga ngo I am walking, ukaba uravuze ngo ndimo gutembera. Ushobora no kuvuga ngo I want to walk to the town, ndashaka gutembera njya mu mujyi. To walk, gutembera, I am walking, ndimo gutembera. I want to walk to the town, ndashaka gutembera njya mu mujyi. Dufite indi verb ivuga to drive. Narababwiye biba byiza iyo utu tuntu ufashe ikayi n'ikaramu ukatwandika, ni utuntu twiza kandi tw'ingenzi mu rurimi rw'Icyongereza. To drive, gutwara, gutwara imodoka. Aho ushobora kuvuga ngo I am driving my car, ndi gutwara imodoka yanjye, cyangwa se I want to drive my kids to school. Ubwo wavuze ngo ndashaka gutwara abana banjye ku ishuri. I want to drive my kids to school, ndashaka gutwara abana banjye ku ishuri. Hanyuma iri jambo kids rivuga abana ni kimwe na children. Ayo magambo abiri yombi asobanuye abana. Yego, amagambo children ndetse na kids byose bisobanuye abana. Niyo mpamvu mugiye kunyemera tukagera no ku yindi verb ivuga to listen, bivuze kumva. To listen, kumva. To listen, kumva. To listen. Wagasomye listen ariko tuvuga listen, aho ushobora kuvuga ngo I am listening to music, ndimo kwiyumvira indirimbo, cyangwa se I want to listen to radio, ndashaka kumva radio. Kumwe ushobora kubwira umwana uti ko nshaka kumva radio wankiremwe amakuru. Ushobora kumubwira ngo I want to listen to radio, ndashaka kwiyumvira radio, cyangwa I am listening to music, ndimo kumva indirimbo bisanzwe. So muraza kunyemera tugere no ku yindi verb ivuga to watch, bivuze kureba. To watch, kureba, nyine nko kureba televiziyo, kureba amakuru, ibintu nk'ibyo. To watch. Ushobora kuvuga ngo I am watching a TV, ndimo kureba televiziyo. TV nyine televiziyo, I am watching a TV, ndimo kureba televiziyo. Ushobora no kuvuga ngo I want to watch a match. Ubwo wavuze ngo ndashaka kureba umupira w'amaguru, niwo witwa match.
I want to watch a match, ndashaka kureba umupira w'amaguru. So turaza kugera ku yindi verb ivuga to clean, ariko mbere ko tujya kuri verb to clean ndashaka kuvugana nawe ushaka kugura verb zirenga 500 nk'izi turi kwiga n'ubundi mu rurimi rw'icyongereza, ukazigura nawe ukamenya kujya uzikoresha, ukamenya kuvuga ibintu byinshi bitandukanye mu cyongereza, cyane ko umaze kubona yuko kumenya kuvuga nyine ubundi icyongereza no kubuza amaverb menshi, uzi icyo twita adjective, uzi no kubikoresha yewe n'ibindi bigiye bitandukanye. So abantu mushaka kuzigura ziri kugura 2 kuri WhatsApp ni verb 500. Dore nimero yacu twandikiye kuri WhatsApp tuzikoherereze ni 2 gusa. Namwe mushaka kugura ibitabo byafasha kumenya kuvuga icyongereza mu minsi 30 nibafasha kumenya kugisoma, dore nimero yacu ngiyi turakikohereza aho uri hose mu bice bitandukanye by'igihugu, kimwe kigura 6, ikindi kigura 10,000. So dufite verb to clean. To clean bivuze gusukura ahantu runaka. To clean ushobora kuvuga ngo I am cleaning my room, ndimo gusukura icyumba cyanjye, sibyo? Ushobora no kuvuga ngo I want to clean my kitchen. Iri jambo rivuze nabi uryitiranya kitchen chicken, iyo rivuze nabi uryitiranya n'inkoko. Iyi ni kitchen ivuga igikoni, chicken bivuga inkoko. So I want to clean my kitchen, ndashaka gusukura igikoni cyanjye, yego. To wash, koza cyangwa se kumesa, ni indi verb nayo. To wash, I am washing dishes, ndimo koza ibyombo. I want to wash my clothes. I am washing dishes, ndimo koza ibyombo. I want to wash my clothes, ndashaka kumesa imyenda yanjye. Bikoreshwa nko koza cyangwa se kumesa. So dufite verb to cook, guteka. To cook, guteka. Nizere ko mwese mwamaze gukora subscribe ariko. To cook, guteka, aho ushobora kuvuga ngo I am cooking potatoes, ndimo guteka ibirayi. Cyangwa I want to cook rice, bivuze ngo ndashaka guteka umuceri. I am cooking potatoes, ndimo guteka ibirayi. Cyangwa I want to cook rice, ndashaka guteka umuceri. Dufite indi verb ivuga to write, kwandika. To write bivuze kwandika. To write, kwandika. Ushobora kuvuga ngo I am writing a message, ndimo kwandika ubutumwa. Cyangwa I want to write an email, ndimo gushaka. Ubundi yaba a message yaba email byose bivuze ubutumwa. So interuro ya mbere avuga ngo I am writing a message, ndimo kwandika ubutumwa. Iya kabiri kuvuga ngo I want to write an email, ndashaka kwandika ubutumwa. Biraho bisanzwe. So dufite indi verb ivuga to come, ari nayo verb nkeka ko tugiye gusorezaho. To come bivuze kuza. To come ushobora kuvuga ngo I am coming home, bivuze ngo ndimo kuza mu rugo. Ushobora no kubwira abantu ngo I want to come with you, ndashaka kujyana cyangwa se kuzana namwe. I want to come with you, ndashaka kuzana namwe cyangwa se ndashaka kujyana namwe. So reka mboneza akaverb ka nyuma ariko kavuga to drink. To drink bivuze kunywa. To drink bivuze kunywa, aho ushobora kuvuga ngo I am drinking
tea, ndimo kunywa icyayi. I am drinking water, ndi kunywa amazi. I am drinking smoothie. I don't know. So cyangwa I want to drink water, ndashaka kunywa amazi. Cyangwa milk, amata. So ngayo nguko isomo ryacu ry'umunsi ryari ryo. Turabakunda cyane, mukomeze gukora subscribe mu rwego rwo kudushyigikira. Namwe mushaka amavabu n'ibitabo ngizirane mu mutwe wanjye kuri WhatsApp tubibagezeho. Turabakunda cyane.